你在吃什么？ Urimo urarya iki? 我自己去采的。 Ni imiti navuye guhamura. Karayitsimba ehe. Hari abantu muhita mugira ubwoba ngo video irarangiye. Oya, reka mubanze mwumve itangazo rya muganga agiye kuduha, niturangiza dukomezanye na filime yanyu. Dore irahari, tugeze, ndakeka muri kubibona kabisa, ibintu ni sawa cyane kandi nababwiye ko ntazabatenguha. Reka tubanze twumve itangazo. Wibuke gukanda subscribe niba uri mushyashya. Igisubizo cyabonetse, habonetse muganga gakondo utanga inama n'ubuvuzi ku ngo zabaswe n'amakimbirane, kuba baswe n'ibiyobyabwenge. Namwe mwashyizwe igorora kuko muganga gakondo abafasha gutandukana n'ibyo binyagwa. Ku bagore n'abakobwa bajya mu mihango iva ntikame cyangwa se abayibuze burundu, namwe mwatekerejweho. Ku bafite ingano y'igitsina batishimira ndetse n'abo gutera akabariro byanze, aya mahirwe ntabacike. Avura indwara zitandukanye zirimo nk'amarozi y'ubwoko bwose, nyabingi, ibitegano, ibigaburano, ibihuhirano, gutsirika, gukongora inyatsi ndetse n'ibindi. Akarusho kandi kubivuza indwara nk'umwijima, amibe, rubagimpande, igifu, impyiko ndetse n'izindi, namwe mwatekerejwe. Kuba ari imahanga, namwe ntabwo twabibagiwe kuko dukorana na DHL tukabagezaho imiti yacu. Ku bindi bisobanuro, ukeneye kuvugana na muganga gakondo, ushobora kumwandikira cyangwa se ukamuhamagara kuri nimero ikurikira. Erega amagara nicyo gishoro dufite gikomeye. Sigasira amagara yawe hakiri kare hato utayatakaza di. Ok rero, so ndakeka nk'uko mumaze mubibona hariya kuri televiziyo, ndakeka mwabibonye, iriya ni filime bita Imoto Ascension, irahari yose full kabisa. Ubwo rero ubaye uyishaka ntimugire ikibazo, ndagira ngo nkubwire ngo wandike inomero. Iyo nomero iri muri screen yawe ni iya WhatsApp, nyandikira nyiguhereze. Ni amafaranga 1000 kuko ifite episode 40, cyangwa se niba ushaka 20 ni amafaranga 500. Kandi ayo mafaranga 500 mbaka ni uko muri abafana banjye murabizi neza, ayo mafaranga ni aya mega so kugira ngo nzikoherereze. Murumva hari ikibazo? Kumbe ntabwo ariko kayitsimbye, nawe yari avuye kuzana indi miti. Hano karimo karasoma ibitabo byitwa ngo ni Tears of Sorrow. 话本， Ase uri ku nkuru z'urukundo siniya? 什么事？ Yari avuye kumushakira imiti, bisa nkaho akitaho. 想问你， Ndagira ngo ngire ikintu nkubaza wayokigashe gashoniye. 献礼一般需要多少？ Waba uzi ku bijyanye n'impano z'ubukwe ndetse n'inkwano uko zimera, impano z'ubukwe n'inkwano? Karabaye. Impano z'ubukwe n'inkwano, ntabwo mbabeshye. Akagoryi, impano z'ubukwe n'impano, ugiye gushyingiranwa se? Oya, ntunyumve nabi. 我就是想 Nyine mfite amatsiko yo kubimenya tu. 礼一般是男子的心意， Hanyuma rero impano z'ubukwe 没有人定过。 ni ikintu kiba gisanzwe, umugabo aho umugore n'umugore agaha umugabo by'urushako nyine. 必须得给多少？ Mu gihe bemeranyije kuba babana. Ah, 你现在还不用这么早就开始担心自己。 We haracyari kare kugira ngo utekereze ibyo ngibyo, urumva ntabwo igihe cyo gushyingiranwa kiragera, buretse kubyigaho. Hey. Hanyuma inkwano ni igihe umugabo aba agiye guha ishimwe ababyeyi umukobwa ko bareze umwana wabo neza, akaba yaramukunze. Eh? Nuko bidatinze agakobwa kabangatanye urufuka rwa kiro 100, kaza karubangatana hano. Ehe, ntumbaze ngo harimo iki. Twasize kabaza nk'impano z'ubukwe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Gashyira ahangaha, kaza kuri cya kiyaga. Iyi ntabwo ari inyanja, ni akayagayaga kari aho ngaho. Bayi Josi. 你在这里吗？ Uri hafi ahara? 白九思， Bayi Josi. Umuginga nta nubwo anyumva. Karabaye, kagize gutya kamubona aturuka imbere. Shani bogari, ariko aragaragara nk'ukuze, imisatsi yabaye umweru, gusa agasura aracyari mutoya. Joseph Zeng mwike muri Lotus Tower yagarutse muri aka. We ni mubaya cyane. Karamurebye. Kavuze ngo karafata inshingano zo kuba katanze urubizo. Ubwo inshingano ntumbaze ngo ni izihe. Undi avayo, Mr White. Kumpamagara cyane watagwana. Shaka ukuntu akareba. Aha turaza gusobanukirwa ibi ni iki? Ah, 这是我这些年的全部 ibi ni iby'agaciro. 值钱的东西都在里面了。 Narabitsimbye imyaka yose, mbitsimba kugira ngo nyine nzabyifashishe. Ubyifashishe iki? 给你的聘礼啊， Nyine ni impano z'ubukwe, impano z'ubukwe. 东西是少了一些， Nyine ntago ari ibya danger tu, biri aho ngaho. 我可以对 Gusa ndarahiye, ndahiye kuza mu ijuru. 但是真的是我全部家 Ibi ni byo byonyine, byonyine, byose byonyine mfite pe. 自藏。 Nta kindi kirengaho, byose byanjye ndabikuzaniye. Karabaye, uyu arumirwa. 为何要给我？ Kuki urimo urabimpa se? Avana n'akarabo ka Mariya. Nyine ngomba kwakira inshingano z'ibyo nagukoreye. Iyi uyu arumirwa, wankoreye ye arakaburisha, afite ukuntu afitemo umujinya, ukuntu ntazi ngo uraturuka hehe. Hari kukareba mu musozi kazima zikamwica n'agahinda bivangavanze n'umujinya, akumva yagatapfuna. Yarakarebye wakantu we aye. 你嘴里究竟能有几句真话？ Ese kuva wabaho wigeze uvugisha ukuri? Amubwira noneho nk'umuzi. 你叫的甚是亲密， Yewe, uri kumvugisha neza. 我承认， Ndabyemera. 真的十分好看， Nyine uri bogari pe. 见色起意。 Nyine nyine natitiyemo ukuntu nyine kwaje. 话本上说了，无 Gusa mu nkuru z'ibitabo bavuga yuko buriya ngo umunyamahirwe 这些都十分重要。 ngo ntago aba ari umwe gusa, kandi ngo buriya ngo uburinganire hagati y'umugore n'umugabo buba bugomba kuba ari bumwe. 亲了你， Ubwo nagusomye rero, 那肯定要对你的亲人负责。 ngomba rero kuba narinda izina ryawe neza. Ii! Umukobwa numbaze ngo ari mu biki, mwe mwumve iyo bijya. Uyu araseka ngo iki? Hey. Ubanza hano iyo umuntu agusomye aba yemeye no kuba umugore wawe. None se urinde? 哎呀，切 Ayaya, mbega kuntu nanjye ndakagoryi. 情况， Nibagiye kukwibwira wana, reka nkwibwire neza. 我家呢 Ah, mu rugo iwanjye iwacu rero 日饭 ni mu nzara z'umusozi wa Yufang. 角，又是我的 Ababyeyi banjye bapfuye 父母在霍乱 mu gihe cy'icyorezo nkiri mutoya. 我自8岁入 Ati habaye umutingito, inkangu iraza, byari bita inkangu. 进云宗，迄今已有11载。 Ati rero nibwo najoyininze muri Union Sect imyaka 11 ishize. Ubu tuvugana umwaka 11 ndawumaze rwose mba hano. 是一名守山弟子。 Ati ubu tuvugana ndi gatekeeper wa Union. Uyarumirwa. 你若嫌弃我身份低， Nimba ukeka ko status yanjye nyine iciriritse, 我负责， si ngombwa ngo ushyingiranwe nanjye. 那我 Karabaye. 会强求， Nta nubwo nanjye nahatiriza ntari wasi. 做了我该做的事情， Njye nari nkoze icyo mbona nizera ko ari ukuri, 在你。 kandi nawe ufite amahitamo yawe. Uyarumirwa. Abanza agiye kumpindura ndapfuye, ntacyo. 你不愿意就算了， Nyine niba utifuza kundongora, 先回。 ubwo reka ntware impano z'ubukwe zanjye. Yehe! Arazitwara nazakiriye. 走吧。 Tugende rero. Buretse karamufata. 进云宗， Neza tujya muri Junior Sect. Aragakurura we. 你的聘礼 Nakira impano z'ubukwe zawe. 自然就是你的人。 Ngo bivuze ngo ndi uwawe rero. 怎么， Iki? 你是不愿意？ Ushaka kwisubira? Eh? Ndapfuye. 就是不太方便。 Nyine urumva ntabwo napfa kwinjiza aba outsiders mu ishuri, ikindi ndacyaciriritse, nta titre mfite. 您回家正好也和你父母 Nyine basi 说一声。 Wareka tukavugana n'ababyeyi, we tukazavugana n'ababyeyi bawe. Njye nta babyeyi ngira. 无亲无友， Nta muryango, nta n'inshuti ngira, wanyumvishe? Ati basi tubanze tujye kureba ababyeyi bawe. Gahita kamufata. 没关系， Ah, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. 以后你有我。 Guhera ubu ngubu ubu uramfite. Karabaye, uyu arumirwa, akomeza kumirwa gusa, yifashe ku myanya ndangakumirwa, aricara ariga. Dore ntibaziranye, ni ubwa mbere bahuye. Tayari ntikanamaje niba afite undi mugore ndekada. Ubanza byarangiye kamuzanye mu cyumba cyako. Mbivuga ntabwo byemewe, kandi gatangira gutegura nk'umukobwa nyine. Uyu yumiwe, yacecetse gusa. 我平时都是。Nyine njye mba njyenyine hano. 就 Icyumba cyanjye nyine n'akavumo kanjye kaba kajagaraye.